umuvango nawe Rudahigwa aramubonye ndamuzi rwose ese abantu bazi Rudahigwa mu muziki abantu mwabonye Rudahigwa mu muziki utuntu twihariye mwaba mu muziho tumuzi ishema yakijije n'abantu muri ruzaga yuruha abaresengiye bagere impongo akajya kumayaga akarasengera gera agapakira imodoka Oye ino ino higeze gutera ingwe aho naboneye Rudahigwa neza ye ingwe yaraje bayitaga ngo ni kirura yaraje ingwe iraza yicihene hakurya hangaha hano hafi ishuri ye noneho Rudahigwa baragenda baramuhuruza azana n'umuzungu ahubwo yazanye n'umuzungu ye yazanye n'umuzungu icyo gihe nange nagiyeyo noneho barahurura baza kureba iyo ngwe ingwe yarajijya mu rugenge hariya kwa batarasisi abashumba barayirukanka nigenda umucyamo wa kinene igeze hakurya bahamagaye abahigi bo kwa butera hagenda abahigi bo kwa butera ingwe irabirukana bahamagara bo kwa nkuranga ingwe irabirukana bigera ku mwami Rudahigwa Rudahigwa afata abazungu babiri abarose mu modoka we yari afite imodoka yitwaga Isasu. Yari afite imodoka y'isasu. Ni imbunda. Baramanutse n'abazungu bagihageze. Bababwiye ngo muhagare ku musozi. Muyicunga aho ijya turaje. Ubwo barahageze bati ni hariya muri kiriya gihuru ni mwi. Barabanza abasirikare bo bariya b'abazungu bo barabanza bohereza isasu muri kiriya gihuru. Ihubutsemo birukira rimwe. Rudahigwa bari banateze ubwo Rudahigwa aragaruka tuwe mugumaho yohereza umugabo nk'uyu ati genda utunge urutoki umugabo ati nyagasani nushaka kunyiyica kukambura buturo hano kashuri nawe umwana ndagira ati yewe ndati nushaka kunyiyicira ge ntaho njye ubwo afata undi imbunda yirambika ku rutugu agenda gutyo amuri imbere Rudahigwa ari inyuma agenda gutya wa mugabo yibwira ngo yikorangirize yibwire ngo payo uyituka agenda cyagenda kingo yahubutsemo ari nkaho ihubuka nkaho ari kuti by'umutwe abazungu bahita bamutse abazungu barasiye kure nk'uko barasira ruguriri we yarayegereye neza ihubuka yo yayitondeye imurasira ku rutugu uwo muntu imbunda iri ku rutugu yikubise hasi bamuterurana na yango yazanza mutsemi ahubwo haje umugabo umugabo witwa Majangwe arayikubita yagaye anivuga ngo yagarukiye Rudahigwa arayikubita Rudahigwa amaze kuyica Rudahigwa ati winyicira uruhu ati have winyicira uruhu ati winyicira uruhu gusa ariko yagiraga n'intege nubwo ngo ubuyaga ni ukuyihushikaga ari kuyifata pe yari kuyifata imodoka yayobaga umuhanda gutya ntahamagara abantu akayiterura akayigaruka ariko yayifasha agahita akomeza bakarwana nibyo cyane yari afite intege kandi yari ikoraga akava inyanza nta muntu umuri inyuma akazunguruka ahategeka nta muntu umugenda ibyo kwicana ntibyabagaho mu bijyanye se n'ubutore no gutebya no kuganira nta kintu mu muziho nabona ababaga bari mu rukari ruguru twabana ntituriye ariko naramubonaga yari afite amenyo y'inyinya naramubonaga namubonye bataha iteme ryo muri gisharara hano icyegeye ari muri ako kamodoka nanjye naramubonaga naramubonaga rwose kandi baze 74 mfite urumva ko harimo ibyo nzi mu biki ahubwo se hano hantu bita ku bigega hano Nyanza abavuga ngo ni ibigega bya Rudahigwa byo hari cyo mubiziho birahari bahunikagamo ibyo rero abantu bari inzira barateraga n'uri hari bakirika nubakikije ibigega tujye duhunika abantu bagiye bashonda n'uwo bibagoboka abyo bakisha nk'uko byo kugira ngo
ajye kuruka mu nzira yatu. Harabo muzi bagiye se bagakuramo imyaka. Nejo ubundi barabiduhaye wabitekaga imyaka imisi. Ukabibita. Ubikiraga mu kimuga. Ukagenda ugashyiraho ugizwa ushyiraho amase hejuru. Ukabishyiraho. Ariko bagashyiraho agapapuro kari kagaragaza ko. Kari izina ryawe. Aho uzashakira uzashyiraho ujye gukingura ugende gutoroka ibishyimbo byawe. Ariko nakongeraho nati agashyiramo n'ibindi nyine bikaba mu gihe byari nka banki noneho byari nka banki yaraza agakoranya abaturage mwese mujye muri kiriya gishanga muhinga ibijumba gusa mukabihinga ariko wasunze ukajyamo ugakubitwa ibiboko munani mukabihinga mwarangiza bikabaho bikera ugize ngo agiye ni nk'uko ku ibigori iyo ugiyemo baragukubita sibyo noneho bakakureka akazapimanya ubwe akaza ati mufate hano muhinga indi migende ibiri mwayuzuza ati mucino migozi mwarangiza ati mugende murya ibi mugende murya ibyo mwahize ntibabikwamburaga ariko bashanga ubirye byeze bashanga ubirye byeze bashyiragaho n'ubirinda n'ubirinda aribo babyirindira nabyirutse ibyo mbizi ibyo data yanshyiraga ku bitugu akanjyana ahantu kujya guhinga soya mu miringoti nka ku ngufu bagukubita kandi byakwera bakaba ubirya ntabwo babikwambura ni nk'inama babaga bakugira nk'uko bavuga ngo inzara bangaga inzara kandi agashaka ngo undi mwami uturutse ahandi umugendereye azamwereke ko igihugu cye gikize nk'uko kwino mbese iyo ibigori bigiye kwera ubona abayobozi bataza nka kanimba yari intebe y'ibisonga yavaga yari yaratuye ekira mu maranga ariko akaza gusura nko kwa nkuranga cyangwa kwa butere aje kureba aho yahingishije mu kiru afite kanimba ni muntu kize nawe yari umutwari yari intebe y'ibisonga yari shefu Rudahigwa yavutse mu 1911 muri Werurwe ni mwene Yuhi Musinga na Kankazi Kambanzi Bigwi no kuba ngo Musinga yashatse abagore bagera muri 21 babyarana abana 43 kugeza ubwo aya mateka yandikwaga yavugwaga muri 2020 umwana wari usigaye ni umwe gusa witwa Mukabayojo Bideri Speciosa wa mu gihugu cya Kenya abandi bo barapfuye barashira uheruka wejo bundi n'uwitwa Kigeri Ndahindurwa watanze mu 2016 nuko rero Rudahigwa yabaye umwana w'imfura wa Yuhi Musinga muri Werurwe 1911 nibwo yavutse avuka ku mugore wa mbere wa Yuhi Musinga witwaga Kankazi Kambanza Bigwi mu bagore 21 yashatse ubu ni wari umugore w'inkundwakazi ni wa mwana umwe w'ikinege Kankazi yabyaye ni we mfura ni nawe mucura ntabandi bana yigeze abyara Rudahigwa yabanje gukorana n'abakoroni b'Ababiligi bamushyira mu ishuri ariga ndetse mbere y'uko aba umwami yabanje kuba n'umutware mu ndizi Rudahigwa bamuhaye ingoma akiri mutoya kuko ubwo yari afite imyaka 20 yonyine gusa buhagarara gutyo Rudahigwa yamaze imyaka isaga 12 yarananiranywe n'abakoloni mu bijyanye no kubatizwa ariko igihe kiza kugera aravuga ati kugira ngo abantu nzabashobore nuko ngomba kubatizwa ndetse nkajyana nabo mu mujyi umwe n'ubu mu 1943 nibwo Rudahigwa yabatizwe yitwa Charles Leo Pierre naho nyina Kankazi yitwa Radegonda Gicanda yitwa Rosalie kwitwa amazina atatu y'uruhuri nta kindi cyatumaga yitwa gutyo yagira ngo anezeze abakoroni b'Ababiligi Radegonda kugira ngo umwami kazi nakumugabe kazi nyina wa Rudahigwa Kankazi yitwa Radegonda yashakaga kwitiranwa n'umugabe kazi w'Ububiligi witwaga Radegonda kugira ngo nabo bavuge bati umwami w'u Rwanda yemeranyije n'abakoroni
nuko iba batisimu ikomeye cyane kuko bayise ngo ni batisimu y'abami kuko harimo Rudahigwa ibamo Gicanda ndetse na nyina Kankazi. Rudahigwa atangira inkundura ikomeye cyane n'Ababiligi, ariko ikibazo ahuye nacyo gikomeye nuko muri ibyo bihe Ababiligi barimo kurwana inkundura bashaka yuko kuba intizanyo u Rwanda barubahaye nk'intizanyo kuko bakimara kurwambura Abadage umuryango w'abibumbye warumaje gushingwa washyiraho iteka rivuga yuko baruhawe nk'intizanyo bashatse bazarubambura. Noneho rero Ababiligi baratangira babwira Rudahigwa rero batigerageza noneho uci iteka rihamya yuko uruduhaye Burundu tutari rucyari intizanyo. Nuko Rudahigwa aravuga ati rero reka ntegure umunsi mukuru wo kugira ngo ibyo birori bibe hanyuma ndubagabire Burundu. Mu 1947 nibwo iminsi mikuru yateguwe itegurwa iminsi ibiri hari mu kwezi k'Ukwakira kuri 26 ndetse kugera kuri 28. Maze Rudahigwa ingoma ziranihira zirasuka intore zirabyina bategeza yuko avuga ijambo riheruka rivuga yuko yeguriye u Rwanda Ababiligi. Mu gusoza imvugo ye mu ijambo yavuze yagize ati njyewe neguriye uru Rwanda Kristo umwami waremye ijuru n'isi. Ababiligi bahise bifata ku munwa nuko barumirwa bati twari tuzi ko ruduhaye none ngo ruhaye Kristo umwami waremye ijuru n'isi. Kuhera ubwo nibwo Abadage nako Ababiligi batangiye kwanga Rudahigwa mu buryo bweruye batangira kugundagurana nawe ntiyabarebera izuba. Aribwo mu 1949 yakuyeho ikiboko cyo gukubita abaturage n'imirimo y'agahato y'uburetwa. Mu 1953 aca iteka rikuraho ubuhake noneho atangira no kwiga uburyo yajya kuganira n'ibihugu by'ibihangange kuko yabonaga Ababiligi ari feke nta kintu bazagezaho Abanyarwanda. Aravuga ati reka ndebe uburyo nakwishakira pasiporo njye kuganira n'Abanyamerika buriya wenda badufasha tukagira ubuhangange. Mu kwaka pasiporo yo kujyayo yagombaga kuyisaba muri ministeri ishinzwe koloniza Ababiligi. Bamaze amezi asaga 6 pasiporo barayimwimye aho amaje kuyibonera aragenda ajya Burundi ahari umudogiteri we wamuvuraga nuko ngo basangara arwaye. Muri uko kurwara ariko amateka agaragaza yuko bamuteye urushinge rw'ingusho nuko umwami aratanga. Kwa 25 za Nyakanga 1959 nibwo Rudahigwa yatanze atangira Ubujumbura nuko umugogo we wugarurira Rwanda bushyingura imwima na Mushirarungu uwo ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Ababiligi batangiye kubyina barishima bati ubwami bw'i Rwanda burahangutse tugiye kugira ijambo dushyireho abayobozi abategetsi twifuza. Ariko burya ngo ak'i Rwanda ntikiburira mu gihe bari barimo kuvuga ijambo rya nyuma ryo gusezeraho umwami Rudahigwa abandi barahagurutse bati nta mwami usi nta mwami ushyingurwa nta mwami utabarizwa hatari mikundi. Ubwo nibwo bahamagaye murumuna we Kigeli Ndahindurwa avutse mu 1936 avukira mu buhungiro aho se yarari muri Kongo anigayo ibijyanye n'imashini bamuzanye rwihishwa ni mwene Mukashema Kagakuba na Yuhi Musinga. Nuko amuzana rwihishwa barangije baramwimika yimikirwa aho ngaho ahabwa izina ry'ubwami rya Kigeli V Ndahindurwa n'izina ry'ibigwi n'ibirindiro ry'Indahanguka. Kigeli Ndahindurwa atangira uwo mujyo atangirana n'imvuru zikomeye cyane kuko Ababiligi baremaje kubona yuko ingoma y'ubwami bw'u Rwanda kwihangura bitoroshye. Nibwo bafashe abahezanguni b'Abahutu batangira kubatoza ibyo kwigobotora no guhirika ingoma ya cyami. Mu 1963 mu kwezi kwa 6/30 Ndahindurwa yagiye muri Kongo aragenda agiye mu bwigenge bwa Kongo kuko bari bamaje kubibona nuko atangazwa yuko ataguye kugaruka mu Rwanda nagaruka bazamwica. Nuko yihamira yo gutyo ibyo kugaruka i Rwanda birabura ari nabwo mu kwezi kwa 10 bahise bashyiraho Repubulika y'agateganyo
perezida wa mbere abambonye umutwa mu kwa 11 nako ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 1961 nibwo badekaraye ku mugaragaro batangaza itangura igira riti ubwami barahashyiritswe habaye ihinduramatwara u Rwanda ruhawe Repubulika ngayo nguko rero